Ikaze abakurikiye aho umunsi YouTube channel aho tubageza amakuru meza ashyushye. Kuri ubu rero reka twinjiye muri system y'imihembere y'abakozi ba leta mifotra ikoresha kugira ngo tubashe kumenya ese umushahara ahembwa umukozi ahembwa amafaranga angana iki. Ibi ngibi akaba ari byo rero ngira ngo turebere hamwe ku bantu bose bakomeje kudukurikira. Hanyuma rero reka twinjire muri self service IPPC akadomo rwa payroll salary tubashe kudownloadinga payroll cyangwa se ifomu igaragaza amafaranga umukozi ahembwa. Ahangaha nkuko nababwiye rero tugiye gutangirira ku mukozi wo mu kagari, turava kuri executive secretary of sale ndetse muri video itaha tukazabakorera video ijyanye no ku mwanya wa sedo. Hanyuma rero turajya muri system muri kwibona amafaranga executive secretary muri kwibona kari level ya 13 n'ibice 7. Hanyuma amafaranga ya base salary bamuha ngani 39 akanyuma akamuha housing transport ndetse noneho akaza amafaranga yabaye taxable bamukuraho. Tukaza kubona gross salary ndetse tukaza kubona n'icyo bita net salary. Stay in touch, reka ndabonodinga aka form. Hanyuma rero tuze tukarebere hamwe twitonze. Komeze kore subscribe usangize abandi ibyiza akumunsi ikomeza kutugezaho kugira ngo tumeshe kumenya amakuru meza y'impamo buri wese yagakeneye umunsi ku wundi. Ese wajyaga wibaza ati kiriya myanya mbona ari myinshi ku isoko, ese ba nyiri kuyikora bahenga angahe, ese ni izihe nyungu babasha kuba babonamo kugira ngo byibuze umuntu abe ankuraje kuba yakora ako kazi? Ibyo byose rero wibaza amakuru agiye atandukanye. Ese iyo umuntu ahawe amafaranga akakwa amafaranga angahe, ese ayo ngayo bakaswe n'ayiki? Ibyo byose niba wari ufite amatsiko komeza utukurikira kuri ako munsi kuri subscribe, hanyuma tugusangize amakuru y'ingenzi ya buri gihe kandi agufitiye umumaro. Nkuko rero muri kubibona ahangaha, uyu mukozi yatangiye akazi mu mwaka 2022 ariko ubu ngubu murabona yuko turi 2024, ari nayo mpamvu ngira ngo duhere hano hasi ngende nsobanura buri kantu kose ku buryo urava hano usobanukiwe. Ntabwo nshaka yuko hagenda umuntu agifite amatsiko yo kuvuga ati ariko se ubundi kuki kibagikuraho cyangwa se kuki umuntu wagenerwa ibi ngibi undi muntu ntabashe kuba yabigenerwa, ese biterwa n'iki? Ayo makuru yose rero komeza ubane natwe urebe video kugeza irangiye, uraba ubasha kuba wasobanukirwa andi bintu byose wagakwiye kuba uri kumenya. Nkuko muri kubibona rero mujye mubona amatangazo hanze y'akazi ashyira aba cyangwa se agaragaza imyanya y'abagitifu iri hanze kuri level ya 13 n'ibice 7 mujya mubibona. Ibi ngibi byo ushize nabahaye ka video kari summary, ariko ahangaha najya ngo mbigire en detail buri wese abasha ko yasobanukirwa. Revo rero ya 13 n'ibice 7 aba ari umwanya wa executive secretary of sale cyangwa se umunyamabanga nshingabikorwa w'akagari mu gihugu hose, ubwo ni mu tugari twose turi mu gihugu hose. Revo yabo rero aba ari 13 n'ibice 7 uretse umujyi wa Kigali kugeza ubu ngubu bageze kuri level ya 6.2, ariko izindi cyangwa se mu zindi ntara zose uzasanga imyanya yashyize hanze uzaba ufite level ya 13.7 cyangwa se 13.7. Hanyuma mu byo umukozi agenerwa hari icyo bita base salary cyangwa se base pay. Base pay akaba amafaranga umuntu agenerwa ku mushahara we, ariko hatiyongeyeho izindi benefit ashobora kuba yagenerwa. Nimvuga izindi benefit muzi yuko umukozi ugiye mu kazi ahabwa umushahara, ariko agira n'izindi facilitators ahabwa kugira ngo zibashe kuba zamufasha muri ako kazi. Nibyo nagira ngo mbasobanure ahangaha. Hanyuma rero kuri base salary ku giti fo kagari hafi mu turere twose atangira na base salary y'69,000 nkuko muri kubibona hano kuri screen yanjye. Ariko mbe yahabwa ayo mafaranga hakiyongeraho izindi benefit. Muri izo benefit rero harimo housing, hakazamo transport ndetse hakazamo n'ibindi byinshi by'amanite ndetse na transport byose bishobora kwikubira nibyo bahise bashyira muri iki gika cya ADAS nk'uko muri kubibona. Uyu mukozi rero utangiye akazi abahabwa housing cyangwa se nanga amafaranga y'icumbi
yo gukodesha icumbi angana n'ibihumbi 9,507. Hanyuma agahabwa transport ingana n'ayo mafaranga n'ubundi 9,857. Hanyuma akagenerwa n'ibindi bitewe na position cyangwa se n'akarere akoreramo, ibyo bakubiramo bagashyira muri ADAS, ari naho uzasanga umukozi atari kunganya amafaranga n'umukozi mu kandi karere. Ugasanga mu karere kamwe umukozi ari guhembwa amafaranga menshi ariko mu kandi karere ugasanga ntabwo ari kubona amafaranga. Hanyuma rero iyo amafaranga ya ADAS, transport na housing na base pay tumaze kubihuriza hamwe, ibi ngibi nibyo biza bikabyara icyo twita gross salary, sibyo? Uvuga ngo tuba dufite icyo bita gross salary, aribyo ngira ngo nze mbereke hano tubihurize, ndagira ngo tugendere umurongo umwe ku wundi. Uvuga ngo rero iyo ufashe aya mafaranga yose uko turi kuyabona hano, aya ngaya aya yose gutya turi kuyabona, ukayateranya, aya niyo yitwa icyo bita gross. Sinzi niba muri kubibona neza, gross ntabwo bigaragara ariko nta kibazo, ni gross salary. SGR cyangwa gross salary. Hanyuma rero kuri aya ngaya niyo usanga havaho iki, havaho TPL. TPL ni abantu benshi barayizi, ndetse hakavaho icyo bita CSSR. Nayo ngira ngo irazwi, ntabwo ari ubwa mbere abantu baba bari kuyibona. Hanyuma rero hirya havaho icyo bita materiniti, ngira ngo nayo muraza kubibona. Materiniti kugira ngo tujyane neza tubibone, hakavamo icyo bita materiniti. Ariko kuri iyi kese umukoresha agira amafaranga atanga, ndetse n'umukozi akagira amafaranga atanga. Kuri materiniti naho ni umukoresha agira amafaranga atanga, n'umukozi nawe akagira amafaranga atanga. Kuri mediko naho umukoresha agira amafaranga atanga, n'umukozi akagira amafaranga atanga, ndetse na mituweli itangwa muri kesos. Hanyuma kugira ngo ahangaha tubashe kuba twamenya ese uyu mukozi ahembwa amafaranga angahe, ni iki gihe twafashe gross salary tugakuramo CSR, tugakuramo materiniti, tugakuramo na mediko, tugakuramo na teperi. Amafaranga asigaye rero niyo twita passionate. Passionate rero niyo mafaranga umukozi aba afata mu ntoki, cyangwa se niyo mafaranga abagera kuri banke nyirizina. Kugeza ubu ngubu rero ngira ngo mbashe kuba mwasobanukirwa amafaranga cyangwa se ibyo umukozi ukora ku rwego rw'akagari agenerwa, ndetse n'amafaranga ku mukozi utangiye mu kazi amafaranga ahita abona. Murabona ahangaha ko yahise mu kwezi kwa mbere yahise asigarana 87,000 amafaranga 635, bivuze yuko aya mafaranga ariho yasigaranye mu ntoki. Rero bitewe n'uko imisoro y'akarere igenda yiyongera, cyangwa se bitewe n'akarere runaka, niho uzasanga byibuze amafaranga afata mu ntoki agiye yiyongeraho utuntu runaka bitewe n'umwaka cyangwa se bitewe n'ikindi gihe agezemo. Reka dusubire inyuma, ahangaha twa turi muri 2022, hanyuma tuzamuke ejo muri 2023. Murabona yuko base salary yagumye kuba yayindi kuri level 13.7, hanyuma ibyo yagenerwaga byose ni the same. Hanyuma umushahara net aricyo bitwa twavuze ko cyitwa ari passionate, urabona ko ari muri range 993. Hano yagiye azamuka kubera yuko muziko hari imisoro yagiye igabanuka, ikigo cy'igihugu gishinzwe imisoro n'amahoro cyagiye kigabanya. Hanyuma rero tugakomeza no mu mwaka wa 2024, naho muri kubona yuko akiri kuri level ya 3.7. Uyu mukozi rero namara kumara imyaka 3 mu kazi bazamukora icyo bita intambike. Intambike rero ni igihe bafata umushahara wahabwaga bagahita bakubaho 15%, hiyongeraho 15% by'umushahara mbumbe wafataga. Hanyuma rero ngira ngo abari bafite amatsiko ku bijyanye na executive secretary officer, ku mushahara ahanga ahembwa, ndetse n'ibyo agenerwa, ubashe kuba wasobanukirwa. Mu kanya rero cyangwa se ejo mu gihe kidatinze turabakora indi video igaragaza ese umukozi bakorana we ku mwanya wa SEDO we agenerwa iki cyangwa se asabwa iki. Stay in touch, kora subscribe, usangize abandi kugira ngo tubashe guhuza amakuru neza, ndetse nifite n'icyifuzo ushobora kutwandikira hasi muri comment,
ubundi tukaba twagusangiza amakuru yose wifuza. Aha twari turi hehe? Twari turi muri system kugira ngo byibuze mufite doute ku makuru tubaha abashe kubona point de reference. Stay in touch.